Urugango ino tuganire cyane kuri. Nako se urugago ko we. Hi. I urugasa bayi gikombona. Nacho. Nuti. Uruga. Bipfiriye heze. Ashaka. Karemo rwose baruga bugiye ku ruhande gatoma mabanza rebe ye yogere nyafa koramo koramo rwose iracyarimo se mana we koramo se nago nawe nicyo mvuga rwose rwose nandenze pe ngubwo ubutumwa bwatuzinduye uyu munsi ndanezerewe ndumva uruga ndumva byonyine narangije kwakira gukira kwa uruga rwose ndumva muzagaruka hano uruga ari muzima ibintu byose byaratunganye yarasubiye no kwishura yarasubiye ndumva mfite ikizere kiva kuwiteka imana ikoreye mu bantu ko no mu kwambere uruga zawe yarakiza ari kwishura ipi zimari ibintu bitatu tujya twibagirwa cyangwa se tutajya duha gaciro cyane nubwo rimwe na rimwe bigoye ariko ni ibintu biremo ubushuti hagati y'abantu ndetse bikongera no busabane ibyo bintu ni gusuhuza kwisegura no gushimira abenshi ntabwo tujya tubiha gaciro nyamara ni ibintu by'agaciro cyane ako ni agaseke ndagusuhuje wo kurikiye kandi ukunda Afrimax TV muri aka kanya nitwa Innocent Valentin muhirwa wa muringa we witwa nde ndagushimiye kandi nguhaye ikaze uyu munsi kakazi kenshi kandi gakomeye dufite uyu mwaka twaje kugakora dusura wa mubyeyi twari twasuye ubushize ni mama Olga kubera iki twagarutse kumusura mukanya uramenye impamvu yabyo gira amahoro mama Olga naho neza yego aha Olga amakuru nase neza umeze neza esha ndabibona umeze neza biri kugenda biza mama rwa ugize twarabasuye mwatanze na nimero ya telefone se harabantu bigeze babahamagara bakabarangira wenda imiti runaka kuko ndi kubona urwa hari impinduka zigenda ziza bimeze bite kugeza barampamagaye kuva nimero nyitanze nabonye abantu benshi bampamagara pe abanyarwanda barampamagaye abampumuriza abambwira ko Imana iri kumwe nanjye kandi zabikora izamukiza nago mu kinyarwanda nigeze njyayo ariko aracyari ku miti yo kwa muganga ariko nange mbona hari iki Imana igenda ikora pe rwose uko uyizeye Imana irashoboye kandi irakora uretse yo aranywa imiti gusa mfite randevu ya Faisal kwa gatanu itariki 18 niyo randevu mfite kuzajyayo bakongera bakamucekinga bagakora ibintu byose bakareba uko bimeze ubundi ikindi ni ugusenga gusa pe ni byiza rwose nyuma y'ibyo rero hari natwe abagiye baduhamagara baduhereza ndetse n'ubutumwa rwose ngo tukuzanire ari nayo mpamvu uyu munsi twagarutse ahangaha tuzanye ubutumwa ngo tubusohoze koremo rwose baruga bugiye ku ruhande gatoma mabanza rebe ye yogere nyafa koramo koramo rwose iracyarimo se mana we koramo se nago nawe nicyo mvuga rwose rwose nandenze pe ngubwo ubutumwa bwatuzinduye uyu munsi turagira ngo ubwereke bari abantu kuko nibo babigizemo uruhare bose kugira ngo ubu butumwa rwose ndetse reka nkwereke nishobora kugira gutya ubundi ugire gutya ugire gutyo ndanezerewe ntago abantu ntago babyumva aya mafaranga ni miliyoni eshatu ni amafaranga yaturutse mu bantu
batandukanye babonye inkuru yawe bakabona umwana uburwayi afite uburyo ababaje n'uburyo ubushobozi ntabwo bwo kumuvuza baraterateranya uw'ijana wa magana abiri wa magana atanu w'igihumbi nuko bibyara ikintu kingana gutyo ubyakiriye ute ntabwo nabona icyo mvuga ntabwo nabona icyo mvuga nkanjye numvaga bindenze kuvuza uruka n'ukuri bindenze nibwo nabitabazaga abantu ariko ni ukuri ndumva bindenze abanyarwanda abanyamahanga bari hanze y'u Rwanda abagize uruhare muri iki gikorwa Imana ibampera umugisha aho bakuye ihongere ikube ikubi kuko nta kindi nabona cyo mvuga pe ndizera gukira k'umwana wanjye kuko ubufasha burimo kugenda buboneka ndizera gukira kwa wuruka n'ukuri noneho genda ubanze ushyire mu nzu hanyuma uze tuganire neza rwose twitonze genda ubike rwose ubundi nsigare nganira na urugaho rugangwino hano urugangwino tuganire cyane kuri nuko se urugaho ko wowe i urugaho bayi gikombona urugaho bipfiriye heze Nashaka kugenda. Eh, nshaka kugenda yo. Mureke yigendere ntacyo tuganira. Eh, oruga, ntugiye kure turaganira. Niko. Nyuma yo kubona ubu bufasha. Ibyo byose hari imiti yari igoranye kuyigura, hari n'ibitaro byari bihenze kubyinjiramo. Ubu ngubu urumva gahunda uhise ufata ariye. Ndumva nezerewe cyane ndumva ngiye gukora uko bishoboka kose ibitaro ndumva nka ruwa Faisal nubwo bwose bari bamaye randevu ariko numvaga ntafite igisubizo navuga se kwinjira muri Faisal ntabwo ndahinjira navuga ibizamini byaho nta bwishingizi mfite jose nabikora se nabishobora ariko Imana ni igitangaza muje aka kanya n'ubundi ari 18 nzajyayo nukuri ndanezerewe ndumva uruga ndumva byonyine narangije kwakira gukira kwa uruga rwose ndumva muzagaruka hano uruga ari muzima ibintu byose byaratunganye yarasubiye no kwishuri yarasubiye ndumva mfite icyizere kiva ku Uwiteka Imana ikoreye mu bantu ko no mu kwa mbere uruga zawe yarakize ari ku ishuri pe nukuri oya byo rwose ni bigomba gutanga icyizere kuko iyo ubushobozi bwa buraga bugize uko bubonetse n'impinduka zigomba kubaho cyane rwose nta bantu bagiye bakubwira bati nyamara uyu mwana umuvurije mu bavuzi gakondo hari icyo byatanga bagiye babimbwira benshi n'ubu ngubu baracyahamagara ariko mba numva nta mutima mba mfite wo kuvuga ngo najya mu Kinyarwanda ahubwo abantu baramamagara batandukanye uko bamamagara b'Ikinyarwanda ni nako bamamagara abasenzi tugafata umwanya tugasenga bakande mu mutima bakande mu byiringiro bakambwira turugagomba gukira mu mbaraga z'amaraso ya Yesu bose agomba gukira kandi numva nibye ngizeha Imana n'ubushobozi bubonetse ndumva hariho gutabarwa kwa uruga ariko rero nguhiriye mu nzu nta wadapfunda imitwe burya hari abaganga gakondo kandi bazwi na minisante rwose babifitiye n'ibyangombwa kandi bavura nawe burya ntiwabura kugerayo ntabwo ndabigerageza urumva nabyo byasabaga ubwo babimbwiraga bambwiraga bari mu Ruhengeri za Byumba za Kibungo ngo kandi bakambwira kujyayo ubwo nyine ngomba gutega nkajyayo kandi nta bushobozi nari mfite pe ubu noneho twizere ko ugiye rwose kureba uko inzira iyo ari yose wanyuramo ariko byibura umwana agakira twizere ko aricyo bizatanga najyayo nazajya ni mu bapfumu ariko mu bavuzi ba gakondo bashobora kumuha umuti agakira rwose nabyo nabikora pe ariko ruga agakira abanyamasengesho bakubwira ko bashobora kumusengera agakira naho uzajyayo niba bishoboka uko biba bimeze kose hejuru y'imbaraga z'umwanzi hari imbaraga z'Imana rero Imana ndumva iri hejuru yabo ngabo bavuge ngo barakora
baramukiza rero barambira ati mama uruga rwose niwizera ugasenga imana hari kizakora ku buzima bwa uruga uretse koko nareka kumujyana kwa muganga ngo bamukurikirane barebe ku mutima umeze barebe aho ugeze ubwo ngize imana nkaba mbonye ubufasha ubu ngiye kujya mu bitaro bihenze kugira ngo nibura nabo ibyuma byabo birebe nta bajye bakubwira bati nyamara uyu mwana yararozwe nushaka kuzaba barabimbwira benshi rwose cyane ndetse babambwira abantelefona aturuga nakinda arwaye n'urushwima babari benshi ati bira n'urushwima umamagaye wese abambwira ati n'urushwima mama rugasinzi impamvu utajya mu kinyarwanda jya mu kinyarwanda n'urushwima abantu benshi barabimbwira ko ari urushwima mama ruga wemera ko abaganga b'abanyarwanda nabo cyangwa se bagakondo nabo bavura nabo babaho rwose baravura baravura pe ntago nabahakana baravura pe niyo mpamvu nari mvuze nti rwose hose uzagerageza ugereyo nta wamenya wa mugani wawe mu bapfumu niho rimwe na rimwe ushobora gusanga bakubeshya ntibanamuvure ariko hari abanyarwanda ndabizi ko hari abanyarwanda bavuga uti ibyatsi kaba byagira umumaro muzabaririze mumenye amakuru burya ngo ikintu cya mbere ni amakuru mumenye aho umuganga wari wese ushobora kuvura uyu mwana yabaherereye muhagere murebe ni byiza cyane mu morwa turi kugenda dusatira umusozo bari abantu bose batandukanye wabashimiye n'ukuri ariko ndagira ngo wongere use nk'ugira ubutumwa ubabwira ukurikije uko wakiriye ubutumwa bakudutumyeho nukuri shimiye abantu bose shimiye abantu bose bagize uruhare bakareba bakagira umutima w'impuhwe bakaba barako bakumva mbese uruga bakamureba bakumva bagize umutima w'ubumuntu n'ubundi nari mbizi ko abanyarwanda bafite umutima w'ubumuntu ariko Imana ibaho umugisha na reka mbisubiremo yongere ibongere umutima bafite bawugumane bawuhorane Imana ibaho umugisha nta kindi nabona navuga hari n'abanyamahanga nabo babireba buriya tu dukurikiranwa n'abantu benshi cyane n'abanyamahanga bari abari hanze nuko wenda njye batangiye bampamagara ariko hari abantu bari hanze bagiye bampamagara nubwo ntafite WhatsApp nyine urumva biba bikomeye ariko barampamagaraga ati rwose komera turi hanze turasenga nyine bagiye bankomeza n'abari hanze shimiye abantu bose muri rusange ari abari mu gihugu ari abari hanze yacyo ni ukuri Imana ibaha umugisha mwinshi ni ukuri mwinshi ariko wari ugize uti ntabwo ndi kuri WhatsApp buriya hari na benshi batajya bakubona cyangwa se babura uko bakugeraho byoroshye kandi ikoranabuhanga rirahari ryaranahendutse uze kurebamo hariya dukeya ubanze ugura agakoresho kagufasha ku buryo n'uwakubwira ati twereka ifoto y'umwana turebe uko amerewe uhita umwohereza bampamagaraga bakambwira ntabwo uri kuri WhatsApp ni na WhatsApp ngira ati nakundi nyine ariko ubu ngubu Imana ishimwe rwose numva yuko ko ngiye no kubona telefoni nibura nkajyaho bakazajya bamubona umwana kuko urumva ugiye nawe gufata umwanya ugende mu baganga hirya no hino bizasaba rero ko uzajya ubereka impinduka zagiye zibaho ako gatelefone karakenewe rwose mu byo ukora uze kubanza ugashake ubundi umwana umuvuze umugurira imbuto umwiteho mbese dore ubu bushobozi nicyo buje gukora ni ukuri nuko ubwo rero reka wenda kuko hari abatarabonye inkuru ya mbere bari kureba iyi ngiyi turagira ngo wongere utange ya nimero ya telefone kugira ngo niba hari undi ugifite umutima wo kugira icyo yagufasha n'ubundi agufasha nimero yanjye ni 0788 333 7 wayisubiramo ni 0788 333 7 iyo niyo nomero yanjye ikaba ibaruye ku mazina ya Munyanziza Jean Pierre Pascal ntabwo iri ku mazina yanjye yego ntacyo ubwo barabyumvise kandi
hari icyo nubundi bazakomeza gukora. Mumorwa turagushimiye rero kandi dushimishijwe cyane n'akanyamuneza tugusigiye. Nukuri. Cyane cyane byaragizwe mu ruhare n'abakunzi ba Afrimax TV bari mu bice bitandukanye by'isi. Nukuri ndanezerewe. Nukuri. Ubutaha rero bizadushimisha nitugaruka tugasanga Olga noneho. Nukuri. Umukobwa wiruka azagaruka ari muzima pe kuko ubushize uko yari ameze nuko tumusanze ubuntu hari ikintu rwose cyahindutse kandi cyahindutse cyiza twizeye ubutako bizaba ari byiza kurenza kuri muzagaruka noneho dushima Imana tuzamura amaboko tuvuga ngo Uwiteka warakoze rwose niyo ntsinzi dutegereje kandi tuzayigeraho nuko tuzayigeraho murakoze cyane Aha, shuti bakunzi ba Afrimax TV reka nongere nubundi mu izina rya Afrimax TV mbashimire cyane mwese abakurikirana inkuru zacu kandi mukagira uko mutabara abo babaye mukagira uko mubafasha ibi byose ni bihamya turabashimira cyane no kuri aho mukura Imana izajya hasubiza kandi ikubye kabiri gutangana umutima ntabwo ari uko mutunze bya mirenge ahubwo uwo mutima muzahorane muzajye mukomeza gukiza isi ubu ni uburyo bwiza bwo gukiza isi nukuri turabashimiye cyane rero mu nkundire nsoreza ha ariko wibuke urebeho imbere yawe handitse subscribe niba hakiri mu ibara ritukura hari byinshi bijya bigucika Afrimax TV igutegurira abanzu wakande no ku ruhande kuri iyo nzogera kugira ngo byose bizajye bikugeraho ku gihe utiri uvunika ndabashimiye mwese rero nitwa Innocent Valentin muhirwa muringa Imana y'irwandi horana namwe